aussi un des messages clés que nous portons. Si nous voulons avoir une paix durable dans la région des Grands Lacs, cela ne pourra pas se passer sans redevabilité. Et donc la redevabilité, elle ne vient pas après, elle ne vient pas dans un futur lointain, elle commence maintenant. Tous les acteurs doivent être tenus responsables pour leurs engagements et pour leurs manquements vis-à-vis de ces engagements. Ça veut dire aussi que la communauté internationale a un rôle à jouer, pour créer un environnement propice à des pourparlers qui sont pris au sérieux. Nous savons de qui le M23 dépend. Nous savons très bien qu'avec un peu plus de pression, qu'avec un peu plus de sanctions et de redevabilité, la donne peut changer rapidement. Et ça, c'est notre message à tous nos partenaires qui, d'une part, nous encouragent d'opter pour la voie politique, mais de l'autre part, sont très timides quand il s'agit des réalités sur le terrain. Vous parlez de sanctions, vous dites on sait très bien de qui le M23 dépend. Je suppose que vous faites allusion ici au Rwanda. C'est le Rwanda, je ne fais pas allusion, nous savons que c'est le Rwanda, c'est établi par les rapports indépendants des Nations Unies. Il s'agit du Rwanda et personne d'autre. Qu'est-ce qui peut être fait aujourd'hui pour que la situation puisse être inversée? Certains parlent de sanctions économiques. On a vu que l'Union européenne avait mis en place un système contraignant en début d'année. Mais on a l'impression qu'au final, rien n'est fait. Il y a une espèce d'inertie en fait. Alors je vais me concentrer sur l'Union européenne parce que nous parlons avec un média européen et justement sur le fait que beaucoup plus peut être fait. Vous regardez d'autres conflits auxquels l'Union européenne a eu à faire face. Ce que nous entendons très souvent de la part de l'Union européenne, c'est le défi, si vous voulez, à trouver un consensus avec 27 États membres qui, eux tous, ont une lecture différente. Bon, il n'y a pas de lecture différente quand il s'agit de vies humaines. Il n'y a pas de lecture différente quand il s'agit de l'intégrité territoriale d'un pays qui est violé. Il n'y a pas de lecture différente quand il s'agit d'un groupe armé qui est armé, équipé par un pays voisin. Nous regardons d'autres situations. En Europe, je pense que l'Union européenne est à son 27e paquet de sanctions quand il s'agit de la Russie. Elle passe comme ça, ces sanctions. Donc, nous demandons plus de sérieux. Nous demandons une analyse aussi plus approfondie justement de ce qui peut être fait. Quand nous parlons de sanctions, il y a toute une... ngira ngo rero utangiye ukurikira agace gato cyane k'amashusho ni Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo Therese Kayikwamba Wagner n'ubundi ni mu kiganiro n'ibinyamakuru byo mu burengerazuba bw'isi yongeye kubura intambara z'ibihano aho avuga ko u Rwanda byanze bikunze ngo rugomba gufatirwa ibihano haba ku bayobozi batandukanye barwo abantu ku giti cyabo n'amasosiyete atandukanye. Ibyo byose ni Kayikwamba wabyijanditsemo avuga ko u Rwanda rwongeye gukomeza gufasha umutwe wa M23 bikajyana n'intambara iherutse kongera kubura mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Nk'uko tugiye gukomeza tubigarukaho muri iyi nkuru yacu, ni nyuma y'uko uyu Kayikwamba Wagner yongeye kumvikana mu mvugo zikakaye cyane asabira u Rwanda ibihano. Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga w'igihugu cy'u Rwanda Olivier Nduhungirehe nawe yahise amusubiza, ari nabyo rero bitumye rwose tugaruka kuri iyi nkuru mu buryo burambuye. Reba aho hasi handitse subscribe rero, ni amakuru menshi cyane kandi uzajya ukomeza kubonera ku gihe 5 tuzajya tukugezaho. Hanyuma rero nkuko tugiye gukomeza tubigarukaho mu buryo busobanutse, turabanza tugaruke kuri Kayikwamba Wagner hanyuma tuze gukomereza ku cyo u Rwanda rwamusubije. Ni mu gihe umutekano ukomeje kuzamba mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga wa Kongo Therese Kayikwamba Wagner yongeye gusaba ko ibihugu by'inshuti n'imiryango mpuzamahanga bafatira ibihano bikarishye igihugu cy'u Rwanda, abishingira kuvuga ko M23 ishyigikirwa n'igihugu cy'u Rwanda. Ni mu kiganiro yagiranye n'ibinyamakuru byo ku mugabane w'Uburayi, Kayikwamba Wagner yavuze ko kugira ngo amahoro arambye mu karere agerweho ngo hagomba kubaho uburyo bwo kuryozwa ibikorwa ku mpande zose. Ati byanze bikunze isi yose igomba gukebuka ikabona neza ko u Rwanda rwadutangijeho intambara, ni mu gihe bitazaba bikozwe ejo cyangwa se ejo bundi tuzakomeza kubona abaturage ba Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo batikirira muri ubwo burasirazuba. Yanavuze ko M23 ishingiye ku Rwanda kandi ko raporo yigenga yaba IARONI ndetse n'indi miryango mpuzamahanga ngo byagaragaje neza ko umutwe wa M23 ufatanya n'igihugu cy'u Rwanda
gusa tukibutsa ko ibi birego u Rwanda rwarabihakanye inshuro zose. Yanasabye abaterankunga ba Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo cyane cyane umuryango w'ubumwe bw'Uburayi kongera igitutu kuri Kigali. Yanenze kandi EU uko ikomeje kugenda yitwara ni mu bijyanye no gufatira ibihano igihugu cy'u Rwanda, ngo kuko hari ibyo bakomeje kugenda birengagiza bijyanye rero n'impamvu batanga. Nk'ubwo ngubwo ngo n'u Rwanda rudafatirwa ibihano ku kigero cyo hejuru, kandi ngo iyo bigeze ku bindi bihugu bitandukanye birimo nka Libya cyangwa se Abarusiya ni ubumwe bw'Uburayi ako kanya butajenjeka, ariko kandi ko ku gihugu cy'u Rwanda bakomeje kugenda babitinza cyangwa se barutinya. Ni mu magambo ya Therese Kayikwamba ati ntabwo rwose dushobora gusobanukirwa ukuntu ibihugu 27 bigize umuryango w'ubumwe bw'Uburayi bigomba kubanza kwicara cyangwa se kubanza kubitekerezaho mu rwego rwo kugira ngo bafatire ibihano igihugu cy'u Rwanda, kandi iyo bigeze ku bindi bihugu ntabwo babitekerezaho kenshi, ako kanya bahita bafata ibihano. Ati mugomba kumenya neza rwose ko kuri ubu ngubu icyo turimo kurwana nacyo ntabwo ari intambara twatangijweho gusa, ahubwo ni intambara iri gutwara ubuzima bw'abantu, ubutaka bw'igihugu, kandi ni intambara twatangijweho n'umutwe w'iterabwoba ushyigikiwe n'igihugu cy'amahanga baduteye. Ni nyuma y'aya magambo navuga ko akarishye ya Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, u Rwanda ntabwo rwari gukomeza guceceka. Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga warwo Olivier Nduhungirehe yahise ako kanya atanga igisubizo gishyira akadomo ku byari byatangajwe n'uwo mudiplomate wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ni mu butumwa bwe Olivier Nduhungirehe yagize ati dufite amahirwe yo kuba tubaye mu isi itanga ubwisanzure. Buri muntu afite uburenganzira bwose bwo kuba yavuga ibyo ashaka mu ndirimbo ze, ati cyangwa se akaba rwose yakivugira ibyo ashaka ku gihugu cy'abaturanyi, cyangwa se akavuga ibyo ashaka mu rwego rwo gukomeza gususurutsa cyangwa se mu rwego rwo gukomeza guta umwanya. Ariko nanone ntabwo twamwitambika. Kayikwamba Wagner urimo kuvuga ko ashaka ko u Rwanda rufatirwa ibihano, akaririmba avuga ko u Rwanda rugomba gufatwa nk'Uburusiya n'ibindi byinshi, ati ntabwo twamubuza kubera ko biragaragara neza ko yamaze kwangirika. Ariko kandi isi turimo iratanga ubwisanzure mu kuvuga, ati nta wabuza rero uvuga kuvuga. Ubu butumwa bwe bwumvikanisha ko u Rwanda rubona amagambo ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo nk'inkuru ishaje isubirwamo buri gihe, kandi ikaba yaramaze guteshwa agaciro n'isi yose. Kigali irabona ko ishingiro ry'ibirego bya leta ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo byo gukomeza kugaragaza ko u Rwanda rushyigikira M23 ko ari ibirego amahanga yose yamaze gutesha agaciro, ni mu gihe nyamara amahanga iteka ryose asaba ubutegetsi bwa Kinshasa guhagarika gushyigikira FDLR n'indi mitwe yitwaje intwaro, bakanasaba icyo gihugu gusenya mu buryo bwa burundu uwo mutwe kandi bidatinze. N'u Rwanda rushimangira ko gushyira amahoro hejuru ya politiki. Ibyo rero byavuzwe kenshi na Perezida Kagame n'abayobozi batandukanye ba hano mu gihugu cy'u Rwanda ko ari byo bikwiye byonyine kuyobora ibihugu byombi. Hanyuma rero ubutumwa bukomeye cyane ku mpande zombi. Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yo irashaka ko u Rwanda rwongera gushyirwaho igitutu, ibishimangira rero ko Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo itahindutse, iracyashaka gukomeza gushingira ku birego bitari bishya, ibirego bidafite ishingiro. Ni mu gihe u Rwanda rubisubiza cyangwa se rugaragaza ko ibyo birego kari ibirego bishaje kandi ko bitajyanye rwose n'igihe cyangwa se uburyo bwo guhindura uko ibintu bihagaze ku butaka. Hanyuma rero ibi byose bibaye mu gihe M23 yo ikomeje kugenzura uduce dutandukanye muri Kivu y'Amajyepfo na Kivu y'Amajyaruguru, ndetse ikomeje no gufata utundi duce dushya. Igisirikare cya Kongo gikomeje imikoranire na FDLR, umutwe u Rwanda n'isi yose bavuga ko bangamiye umutekano w'akarere, na cyane ko wasize uruhekuye muri jenoside yakorewe Abatutsi. Ni muri Doha amasezerano yasinywe y'amahoro twavuga ko ataratangira gushyirwa mu bikorwa. Abasesenguzi bakavuga ko amagambo ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo aragana ku kwigarurira abaterankunga kugira ngo babone uko babasha kugenzura igisirikare binyuze mu nkunga y'amafaranga bashobora guhabwa, ariko nanone bakomeze no gusaba ayo mahanga gushyira igitutu
igitutu ku gihugu cy'u Rwanda. Ibisubizo by'u Rwanda ariko nabyo bikagaragaza ko Kigali idashaka gusubira mu mvugo ya politiki ishingiye ku birego, ahubwo ko ishimangira ko ikibazo cya FDLR kari cyo cyonyine gishobora gukemura mu buryo bwa burundu ibibazo byo muri Congo, kandi byose bikajyana n'amasezerano ya Doha na Washington. Iki rero ni ikindi gice cy'ubutumwa bushya hagati ya Kigali na Kinshasa, ni mu gihe amahoro mu karere k'ibiyaga bigari yo twavuga ko agikomeje.